Twishimiye ibyo mwatwakiriye kandi rwose twishimiye cyane kubona ko twabasanze aha ngaha mu rugo mwiza. Rero twe turi abakozi ba Rich tukaba turi mu gikorwa dukunze kwita home visit, aho dusura abana tuba twarahuguriye, tugasura ababyeyi babo kugira ngo byibuze turebe uburyo mubanye nabo, kandi tugashishikariza ababyeyi kubabanira neza mukabafasha amahugurwa bamazemo iminsi. Oya mwakoze cyane, natwe twabishimiye. Karibu rwose. Murakoze cyane. Ubu rero twe tuje kureba ubworozi bwa Kanyana ngo turebe aho bigeze. Kanyana ni byiza cyane, twasanze rwose wariteje imbere, dore ko wabonye nuko ukemura utubazo tumwe na tumwe wari ufite, kandi ukagenda neza ko yasubiye no mu ishuri. Rero ubworozi bwe bwateye imbere cyane. Ese wagira ngo ubworozi niwe wenyine bwagiriye umumaro? Shani twese pe, urabona mbese nko mu gihe uwiwanjye yari afunze rwose bwambanyeho pe, nakuraga ingemo. Numva ko byagenze neza se. Byagenze neza pe. Rero nagira ngo mbabwire cyane ko abana bagize ihohoterwa mu Kanyana muba mugomba kubitaho nk'ababyeyi. Nimumucyurire ngo musubize mu gihe cye cyashize, mudatuma agomba kubaho yihebye. Rero ikintu nabashishikariza cyane nk'ababyeyi ni ukumuba hafi ndetse no kumwumva. Yewe nibyo rwose pe. Oya oya oya, ibyo ntabwo byabaha, ntabwo byahagaruka rwose. Reka yewe, erega buriya gese mwagaze ko ari njye wari uteje ikibazo, none ubu nanjye noneho nkaba narabaye umuntu, icyo cyagaruka gite? Buriya ntarafungwa ntabwo nari nzi uburenganzira bw'umuntu, ariko nasanze uburenganzira bw'umuryango ndetse n'abantu muri rusange ari ikintu gikomeye cyane. Ibyo rero rwose byibagora. Ureke mbabwire, nimureba ahari ngiye kubafasha. Uyu mudugudu wo ndawufite, yewe no hirya yawo ngiye kuhaguruka mbabwire, kandi ndabizi ntabwo utazanye. Hanyuma hirya yawo ho ntibazakoresha inyandiko, ntibazakoresha ibinyamakuru. Ariko rero umwana wanjye arimo ariga, Kanyana wanjye azafasha tubyandike. Kanyana rwose abivuze, ntabwo twabikora rwose pe. Amahugurwa twarayabonye, ibigo byaraduhuguye, Isange yaraduhuguye. Mu by'ukuri nta kibazo azagira, ntimuhangayike, tuzakomeza kumuba hafi. Ntabwo tuvuze reka n'ubundi ko mwabikora, ahubwo ni ukureba uburyo abana babayeho mu muryango. Nk'uko rero mubibona, twaje hano tuvuye ahandi, ariko nanone ngo tuvane mu kanya tuhagera n'ahandi tujya. Ikigamijwe ni ukumenya uburyo ababyeyi bitwara mu gusigasira abo bana bahuye n'ihohoterwa, noneho cyane cyane kandi no kubashishikariza kumenya ko bagize aho babona umwana atotezwa nk'uyu wagize ikibazo, baba ba mbere mu kumufasha no kumwiba hafi, mukamuhumuriza, ndetse kandi mukaba n'aba mbere mu kumukorera ubuvugizi, byanarangira mukamukorera n'ibindi n'ubundi bufasha yakenera bwihutirwa. Nzi neza ko nta kibazo, kuko Kanyana mama we twe twaganiriye rwose narishimye cyane. Kanyana ni umuhanga mu ishuri, amasomo ye aragenda neza, mbese nta kibazo na kimwe afite, kuko rwose rega ejo ha Kanyana ni heza, sibyo Kanyana? Erega buriya uretse satani hari ugira icyo agatera abantu,
akaberaje yari yaraje yarukaza kibera muri ngiwe eka no kuvuga semwaga kuko numva ndakina na semwaga ndabarahiya hari wenda muzanagaruka hanga ugiye gushaka padi ngiye gushaka padi rafatize rwose nta buzongera kwirirwa nitwa semwaga nzitwa semugisha rero mura semwaga nibyo rero burya natwe turishimye hakurya kandi twavuga gushimira semwaga ubwami yafashe turagushimiye cyane wowe murakoze burya umuryango mwiza n'uwushyize hamwe n'uwushyize hamwe cyane cyane nkamwe muba mwarahuye n'ibibazo nka biriya mukabicamo mukabona uko ibintu biba bihagaze ikigomba kwihutirwa ni ukwamaganira kure iri hohoterwa rikorerwa abana batoya nk'abangaba noneho kandi noneho naho umuntu abibona mukihutira gutanga amakuru uranagira uti itegeko abakobwa itegeko ko rigukandara rirakuvugurura ariko uri uretse wenda hari n'ihohoterwa ry'abana njyewe iyo ndebye nsanga ubundi nta n'umuntu ukwiye guhohotera undi bose ntawe ukwiye guhohotera ahubwo se jeri ahubwo se waba wabwiye ukuntu nahindutse rwose nkahinduka iyo banga bari bamenera nuko nuko rero rwose ndacyabashimira mwakoze mwakoze pe kandi mukomerezaho dore ba semwaga hanze ahangaha nuko twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa umunyarwandakazi wambwiye indirimbo ni nziza ahubwo kubera ababyeyi bawe bagushyigikiye uzaba igitekerezo cyo gukora fondasiyo yo gufasha abandi bana nawe banyuze mu nzira yawe kandi izi ndirimbo zagira umusaruro kuko zifite ubutumwa bukomeye kuri sosiyete nanjye nifuzaga nyine kugira ikindi gitekerezo cyisumbuye kuri ino ndirimbo ariko numva idea yawe ari sofe nzabikoraho gacyane genda abona wowe warabigeze kure nabanje kudindira bitewe n'uko nari nagura kumfasha kuko nasaga nk'aho ntuye kure narabuze n'umfashe ariko ubu ngubu byatangiye kuza byatangiye kuza pe ubu ngubu namaze no kubona amafaranga ahagije yo gutangira ubucuruzi bw'imboga si wumva se reba ubundi igikomeye ni ukwiyemeza ibintu ukabishyiraho umwete wawe ukabikunda nubundi amafaranga make se ntugenda wizigama uko ugenda wizigama rero imbere ukomeza gutera imbere bikagenda neza kuko bigaye n'abatangiza amafaranga menshi bagahomba bivunika pe ayo mahame ndayazi ntuzi ko twahuguriwe hamwe ntabwo bageze ntamari yari yaragize ikibazo ariko ubu ngubu yabonye umuntu umufasha ubu tugiye kujya dufatanya mbega ibintu byiza reka nze rero tudatinda nzane ka gakapu tugende iyo ni yandi yombo se niyo nziza cyane
Niko yambwiye. Ntabwo Brian yasubiye kuzana bwa bugabwe. Eko ku mama. Ntabwo njye gucokoza. Ntabwo yakongera. Ubu nsigaye ngenda ngakora ikinjyanye twakiranije nyine nkagenda. Nyine ubona yaratije asa nk'umuntu nyine wamwaye kwa ibintu yakoze ntabwo yasubiye. Wo n'ubusaro kutamwasama. Ego mama. Ukamenya icyo ushaka n'uburyo kibasha kukigeraho. Kubera ko wamaze kubona ko kuri iyi si byanze bikunze ugera ku kintu ko wakivunikiye. Ntabwo ugera ku kintu bikoroheye gutyo gusa. Uzajya uhura n'inzitane ariko uzajya wirinde gucika intege kugira ngo udatsindwa. Kuko iyo utsinzwe ufata icyemezo gipfuye ubundi ugatana. Ibyo watekerezaga byose bikabipfa gusa. Ariko mama nyine byose ndabikesha inama zawe nziza wangiriye. Urakoze cyane. Courage kandi. Se wamenye ko se mwaga yagarutse. Aha. Ejo bundi yanyuze hano adashaka no kureba ku kabari. Temaga sanga icyonzi cyo. Cyonzi cyahantu namuciye ahantu bamufungiye banza ari ahantu hakomeye. Jabundi namuciyeho ari mahinga n'umugore bahanya. Abutambira n'ukuntu yagiye agatwiyemeraho hano ngo twese ngo yatujyana ngo katugira abapaga sibe ngo akazajya duhemba. Icyo nabonye cyo ubanze yarabaye inganzwa. Oya ntago ari ukuba inganzwa. Se muri iki gihundi hari umugabo ugikubita umugore. Nawe ngo yitwaza ngo niko yakuze mu muryango waba ari kwabibona ariko bigenda. Gusa Imana izamufashe imbaraga yasohokanye azazikomezanye. Njyewe niyo mpamvu nazigera ashaka. Azigera ashaka umugore na gato azaba agacupa. Acupa ntacyo kanwaye. Ikanyanyo ntacyo kanwaye. Twese tukarwanya ihohoterwa.